nyiriweho neza bafite inkuru nziza. Inkuru nziza bafite rero nuko muri Action Driving and Language School ushobora kwigisha indimi nyinshi kandi mu gihe gitoya, ukazivuga nk'aho uvukiye muri ibyo bihugu by'izo ndimi. Si ibyo gusa, kuko muri Action Driving and Language School niho hantu honyine ushobora gutsindira provisoire mu gihe kitarengeje iminsi cumi gusa. Iminsi cumi gusa, urumva utari kubyumva neza, urumva ari ibintu bitangaje. Urumiwe? Ngwino nawe ubwawe utsindire provisoire mu minsi cumi, uzadutangira ubuhamya. Murakaza neza muri Action Driving and Language School. Mutugane tubafashe. Wallahi ni izina ry'Imana, uribuka ibintu by'abirangaho ubushize warabibonye? Narabibonye. Hari fight gusa. Dusaba Imana ntibibe nk'iby'ubushize. Reka tubiragize Allah wenyine. Ya Allah ki bak. Ya Allah. Az bunu üstüne. Ama ben Allah mukagira inka. Ngano baye bitambo by'amadini sha. Kuno hagira akantu kongera kwisa kurushwa muri zagara nkereke. Ndagapunda. Unizere ko noneho murangije guhomvumvwa. Ha? Bitewe n'ibintu bibereye aha ngaha ndetse n'ibyahabereye ubushize. Ubizima kazacu zigiye kugendera ku mategeko. Wowe muvuzi gakondo ryangombe, wowe byo tuvuga nako bikureba. Erega itegeko ryacu dutanga igisubizo giturutse ubukuru. Batavuze ntacyo navuga. Okay, naringize ngo ibyo mbwiye abandi we ntibikureba. Gusa abo bantu bawo babwire bajye bagusubiza vuba vuba kugira ngo tubone uko tugendane n'abandi. Ndakumva. Aha, dore rero kuntu igikorwa cyacu ubu ngubu kigiye kugenda. Ugiye kuzajya uhagoka. Wahagurutse umuntu ushaka kukubaza. Bitewe n'ikibazo ushaka kumumenya cyangwa icyo utasobanukiwe neza ku idini rye. Ukimubaze. Namara kugusubiza akaba ari undi muntu ufite inyunganizi cyangwa ushaka kugira ikintu abaza. Ahaguruke nawe atera akaboko. Abaza ikibazo apana kubaza muri zagara. Twumvikanye atongera kuza kuba makavuyo. Ok, reka duhere kuri... Kuri Sheikh Al-Mahiz, nabonye ariwe wumvikana. Sheikh Al-Mahiz, baboum. Mwanya n'uwawe. Pastor, kankubaze ikibazo kimwe. Ko tuzi ko Yesu yavukiye mu Bayahudi. Yewe n'igihugu yagezemo muri Afurika ni kimwe, ni Misiri. Wowe ko wicaye i Kigali mu Rwanda ubwo yagucunguye gute? Niba turya umuceri uvuye muri Pakistan tukawurya ngaho i Kigali, ubu ni gute umuceri ugiye i Kigali mwana w'Imana akaba ari kurindirwa kuhagera noneho mu gihugu cya Shehe ubajije ubusa? Ongeraho ngo tukikuza umu Thailand, ongeraho n'umuturanyi w'umutanzaniya sha mwipiraho. Shehe ubajije ubusa? Ubajije ubusa kabisa. Ese ukwemera kujemo umuceri gute? Aho ngaho nanjye byanyubiye. Nubwo rwose tujya turya ku irayiri. Ntabwo nyuzwe. Sha, n'ubundi ntabwo nunguwe n'igisubizo wari kuduha. Iyo kitazamo ibiryo byari kunungura rwose. Dore ko abapasiteri bagendana ninda gusa. Niko. Cyaze Yesu ni umugabo wakubiswe n'umugabo utari se. Ese ubundi ko bavuga ngo inkoko iri wabishonda umukara, Yesu yakubiswe mu gihugu cya se gutana bambirwa. Cyaze n'ubundi se za namwe azabavuna tu. Ya papa. Yego nyine inkoko iri wabishonda umukara. Hanyuma se nyine Yesu ko ari Imana ni inkoko. Gusa icyo mpamya cyo neza ni uko azabahonda namwe bicucu.
Ubuze ninde waguhaye ijambo hano twavuze ko umuntu wese azajya avuga ko twamuhaye ijambo none ze kuvuga no gusaba ijambo ubuze njye ko navuze ntarisaba urakoze kubinyibutsa nawe nibagiye kuguhana mujye muvuga ko mwahawe ijambo ariko musiko uko no kudusuzuguza abahakanye ubu aha nta kavuyo ntazagara twongere tubyibukiranye tujye gukomeza wongera kuvugana none nkura mu pastor pastor zagara urukwibuka uzana ndi magambo iyi ngumi ngiye ndayigendana nyikubita abantu bose batumva niko kujye nta dini nemwe magarariye wakomeje ariko niba arizo no mu divi namwe mwabakristumwe abisilamu ko basara ku wa gatanu barangiza bagakora abarukore bagasenga ku cyumweru barangiza bakanakora n'abakatolike bagasenga ku cyumweru ndetse barangiza bakanakora mwebwe nk'aba divi kuki ku wa gatandatu nta kintu mwebwe mukora murasenga gusa ubwo simwe banebwe dufite mu madini simwe banebwe mwebwe hanyuma ko imana yakoze iminsi itandatu ikarema ibintu byose ku munsi wa karindwi ikaruhuka ushatse kuvuga yuko imana ari umunebwe uri umudive nawe metero wanjijiwe yego nibyo imana yakoze iminsi itandatu wa karindwi iraruhuka kandi tuzi ko imyaka igihumbi kuri twe ari umunsi umwe ku mana none se reka nkwibarize ubu ko usanzwe uruhuka ubu umaze imyaka ibihumbi bitandatu ukora rero padiri ibyo bintu utangiye kuvuga ikintu kibica ni kimwe ni uko mutajya musoma ariko nk'uko mukunda kubivuga iryo ni iyobera ritagatifu twakomeje ku bapasiteri b'iki gihe bigize ibiki ubonye bakubajije ibibazo ubiburira ibisubizo none utangiye kuyoboreshwa gahunda cunganwe n'amagambo yawe ntaza kugucishamo n'inshyi nagukubita imbere y'aba bapasiteri bandi dukomeze se nyine namwe mwindeba aho ngaho nange nk'umwamya wa yehova rero hari ikintu ashaka kukubaza wowe konjya mbona ngo mujye mugira ibintu by'ibyumba by'amasengesho ku misozi y'ibitangaza kandi akenshi njye mbona mujyana ba mama wacu mukabafata gutya ngo muri kubasengera ngo mwabajyanye mu byumba by'amasengesho ahantu hatabona ngo mu misozi y'ibitangaza ndagira ngo nsobanure neza niba ikima mugiyemo ku buryo mujyana ba mama wacu tukaza tubona bahindutse kandi bagiye ari bazima we reka ngusubize rero wa Yehova hari ikintu utarabasha kumenya neza ijambo ry'Imana riravuga ngo mwaturane ibyaha byanyu ntabwo wakwatura umuntu ibyaha utabashije kumwegera ngo umusengere umurambikeho ikiganza ngo akire uko mufata hano mu gatuza mu mabere twari kwatura ntabwo twari turi gufata amabere yanyu se turakeneye oya pasta kandi ibyo bintu usa namo bushinze mu gihe ntabushinze ntabwo hari vuba nawe ako sujumbira mwe musiyo n'ubahiye ako mwami mwabahakanye mutekereza ko guhakana imana ari byo babagira abanyabwenge kurenze twebwe twayimenye cyakoze cyo iraje bakubita igishyi munsange mu rusengero mbabatize mu mazi menshi nzabinika nanjye reka nkubaze wa mudivi n'aba bakristo bandi bose bumvireho iyo mwitora mukavuga ngo imana yirirwa iw'abandi igataha i rwanda iwe w'abandi yirirwa ni iwanyu aho i rwanda itahase niwe ngo nzaze makomange imuyinyirike ni mu mwuka wowe mu mwuka nawe rero wa muvumu we n'imana we ryangombe umwanda mwagiraga mu kure ko imana ikunda abanyizi gapfumuza amatwi sha ziko bagutwika bakumva bakurambere sha ahubwo uzi ibintu uri kuvuga ese uko muri kubona sha uri kubona wambaye agasane mu mutwe wawe aba ari igitoki igicucu kibura ni nzo iyo mbwiye ngo nambaye akari ingofero y'ima inkoraho sha ubwo butoki bwaho ziko nabutwikisha amavuta y'abakurambere sha Yesu ati bana banjye mukurane nk'uko nabakunze kandi mufashanye muri byose n'abahamya ba Yehova ni mukuru umuganda mutunga mituweli nta nubwo mujya mujya kwa muganga kubera iki uzi impamvu tutajya dutunga mituweli tutagira irangamuntu tudakora umuganda iyo wumva ngo turi abahamya ba Yehova ni uko twe tutari abisi hano turi aba Yehova mu ijuru ko mutariyo impamvu tutariyo ni uko imana yadutumye kugira tuze twigisha abantu nkamwe dufite imico mibi ngo tukuremo za sekibi tubafashyiremo ijambo ry'imana haleluya amen iri sengesho rimwe mwari twigishije ngo hano mfasha kurisenga ku izina ry'imana data na mwana naho mutagatifu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ngoma yawe yogere hose shaka gikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru fungura utuzungurire none iryanjye naribonye aheza mu ijuru tuzahurirayo metero wa mupfumu ya metero gapfumuza amatwi wanjye turabona ko abantu babasanga mukababwira ngo batange umufuragiro mwaranza mukababwira ngo batange umufuragiro w'inkoko y'ibara rimwe ngo ni amafaranga kuki batatanga umufuragiro w'ibiryo warogoswe none se wo nakubaza sha
kuki mutanga Isaka? Eh? Padi, ikibazo nari mfite kiragira gite. Kera ndetse na n'ubu umuntu yabyaraga umwana bakamuhemba bakamusingiza ngo abyaye agahungu kazazungura umuryango. None ako gahungu karakura kagahitamo kuba padi. Kandi padi urabizi ntaga bya. Kuse padi, gurumva uwo muryango uzagenda. Uzunguka gute? Nuko twihaye Imana. Wiki? Nuko twihaye Imana. Kandi urabizi ko ntakora imirimo ibiri. Ngo nite ku muryango wanjye, ngo nite no kuma. Sasa ubwo ngubwo mwese twese turamutse twihaye Imana, bashiki bacu bazarongorwa nabande. Ngo ngusubize. Iryo niyo bera ritagatifu. Imana ni nyemwe kandi ni nyembabazi. Ndabizi. Birambabaza kuba ngiye nkanjye nkashenge kuvugana ninjije nkawe ikigoryi kimara mahe. Ko tubizi ko Imana yaremye igitabo iki kimwe ngo gikwire mu ndimi zose kijye kigira mu bihugu byose abantu bagiye basoma ijambo ry'Imana. Naho mwe mwajya mu rusengero mukajya kwigisha ijambo ry'Imana mwitwaje urukapu rwuzuye ibitabo. Mwumva ubu bigishwa muri kwigisha ijambo ry'Imana. Ibi bitabo byose babyiga gute bakabifata? Iyo mitwe bafite imeze ite? Ubuzima impamvu natwe twashyizeho bino bitabo. Nuko bere ko twarebye tubona abanyarwanda cyangwa abantu bafite umwanya wo gupfa ubusano hanze uwo mwanya babonye bahita bawusomamo ibitabo iyo twabikiye ijambo ry'Imana rirafasha mu kazi ahantu hose abakoreze Imana y'u Rwanda ibi ni ibiki kuko umva rata wadukiranwa ubwo nuko ukorera Imana uri mu buraya ariko haranditse ngo wumve ibyo mvuga ni murebe ibyo nkora sibyo be nibyo bu ah